Ndagusuhuje wowe turi kumwe ku Mubyeyi Dina TV. Niba ari ubwa mbere utwiyunzeho, turagusaba gukora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bijye bikugeraho. Regina Daniel yavutse ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2000. Yavukiye i Asaba muri leta ya Delta, mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Nigeria. Akaba afite imyaka 24 y'amavuko. Nyina umubyara ni Rita Daniel, ni umukinnyi wa filime ndetse akanazitunganya. Nubwo we na nyina ari ibyamamare, igitangaza benshi ni uko se w'uyu mukobwa atazwi, haba Regina cyangwa nyina ntibajya bamuvugaho na rimwe. Regina Daniel avuka mu muryango w'abana batandatu, abahungu batatu n'abakobwa batatu, ni umwana wa kane mu muryango. Gusa abavandimwe be nibo bagize uruhare rukomeye mu itangira rye ryo gukina filime. Regina ni umukinnyi wa filime akanazitunganya. Umwuga wo gukina watangiye afite imyaka 7. Yatangiye bwa mbere muri 2007 ubwo yagaragaraga muri filime Ubukwe bw'Akababaro cyangwa se Marriage of Sorrow. Ibikorwa bye muri iyo filime byatumye agira uruhare mu zindi filime nyinshi kuko yagaragaye muri filime zirenga 1000. Regina yize mu ishuri rikomeye rya Hollywood i Asaba muri leta ya Delta, nyuma yerekeza muri kaminuza ya Igbinedion, ikigo cy'indashyikirwa giherereye mu mujyi wa Benin muri Nigeria. Regina kubw'ubuhanga, ubwitange n'ubushishozi akorana umwuga wo gukina filime byatumye abona ibihembo byinshi bigiye bitandukanye mu bikorwa by'imyidagaduro. Muri 2015 na 2016 yatowe nk'umukinnyi w'icyamamare kurusha abandi muri City Movie Award, naho muri 2017 yabonye igihembo cyo kuba umukinnyi mwiza w'umwaka mu bakinnyi bakizamuka. Regina yashakanye n'umuherwe Prince Ned Nwoko mu bukwe bw'akataraboneka bwatangaje benshi haba muri Nigeria ndetse no hanze yayo. Prince Ned yari afite imyaka 60 mu gihe Regina we yari afite 21. Urukundo rwabo Imana yaruhaye umugisha, bafitanye abana babiri. Aha mu kiganiro n'abanyamakuru, Regina bamubajije impamvu yubakanye n'umuntu umurusha imyaka ingana gutya. Yarabasubije ati: "Prince Ned niwe musore nari nkeneye, afite byose nkeneye kandi ankunda cyane." Aba bombi kuva bakora ubukwe ndetse kugeza n'uyu munsi nta kibazo bafitanye, barabanye kandi bameranye neza. Ndagushimiye wowe wafashe umwanya ugakurikirana iki kiganiro. Niba wakunze ibyo dukora, ndagusaba gukora kuri subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bijye bikugeraho. Ndabakunda, Imana ibarinde.